tukurate shongore tukuvuga imyato nyamamare rwema imihigo uje yaminutse imyaka umuryango niwo mizero Shalom, urugo rwiza n'ijuru rito. Mu rugo rwiza abashakanye biga gukundana. Burya abantu bashyingirwa buri wese aba yumva akunda undi kandi ku rugero rwo hejuru cyane. Ariko iyo batangiye kubana usanga umwe yibwira ati uyu muntu ko atankunda. Nkunda ati nanjye ntankunda. Ariko mu by'ukuri urukundo ntaho ruba rwagiye. Ahubwo ruba rwahuye n'ukuri k'ubuzima. Mugabo, iga gukunda umugore wawe uko wamusanze kandi wakire ibitameze neza muri we nk'uko nawe akwakira. Nawe mugore, iga gukunda umugabo wawe umwakire ibitameze neza ubyakire. Ntabwo uko ugeze mu rugo ukabona ibitameze neza wahita ugenda. Hari uburyo bwo kubikosora buhoro buhoro ubwawe wiga gukunda kandi buri wese akagira uruhare rugaragara muri iyo nzira y'urukundo. Urukundo ntawe urugeraho byuzuye ahubwo ni inzira ihoraho mu buzima bwa buri munsi. No mu rugo niryo shuri rya mbere ry'urukundo. Imana ikumurikire kandi umugisha wayo uguhoreho urakabaho.